Tubaye kaze mu kiganiro imboni musesenguzi uyu munsi tujye kuganira ku ihame ry'uburinganire cyane cyane tubihuze n'iterambere murabizi u Rwanda ni kimwe mu bihugu byagize koko intambwe y'imbere mu guteza imbere ihame ry'uburinganire ni kimenyimenyi u Rwanda rwakiriye inama y'imisitatu mpuzamahanga yiga ku ihame ry'uburinganire cyangwa se guteza imbere uburinganire ariko harebwa uburyo havanwaho inzitizi zikibangamiye uburinganire abayobozi batandukanye muri Afurika ndetse no ku isi batanze ubutumwa bugaragaza yuko iyo umugore n'umugabo bafatanyije iterambere rishobora kugerwaho kandi rikaramba twumvise rero tutabire nza ingohe natwe duhitamo kubiganiro turi kumwe na honorable ruku rwabyoma mu depute mu ntekishinga mateko y'u Rwanda abantu benshi barabazi ijwi ryanyu rirumvikana kubera iki mubona ko uburinganire bwaba bafite uruhare mu iterambere honorable ari bintu urakoze banze nkushimire ko wadutume muri iki kiganiro birashimishije cyane ko dufite iki kiganiro uyu munsi ariko biranababaje nanone ko dufite iki kiganiro ku bintu twari dukwiriye kuba twararangije ureba umugore utamureba nk'umugore umureba nk'umunyarwanda ikiremwa muntu mutavuga ubusumbane bakirwana tukirwana kureba ngo turinganire ibi ni ibintu ni byiza ko tubiganire ariko habemo akabaraga dushyiremo umuriro ina mu igiye kubera ahangaha hari bihugu byinshi twasize hari byinshi bazatwigeraho ariko natwe ntawe twari twagera turacyafite urugero murakoze cyane turi kumwe na murekatete arine buri juri ryose rifite agaciro wo n'umushinga uyoboye mu muryango mpuzamiryango profami twese hamwe impuzamiryango profami twese hamwe yumvise n'izina kenshi na kenshi ushobora kwibwira yuko muharanira guteza imbere abagore gusa mugasiga imbere abagabo umuntu akaba yabashinja yuko mwebwe mutohereza ihame ry'uburinganire iyo muze ngo profami ese abagabo baba ari hehe ihame ry'uburinganire muryumva mu buhe buryo cyangwa se n'uyuhe muvuna mwe mwaciye kugira ngo muhagere murakoze cyane umuzamiryango profame twese hamwe n'umuryango nyarwanda uharanira guteza imbere uburinganire n'ubwuzuzanye iyo tuvuze uburinganire n'ubwuzuzanye rero abagabo n'abagore baba barimo hanyuma icyo tugamije ni kwimakaza umuco w'amahoro kurwanya ihohoterwa rishingiye ku gitsina ndetse no kurikumira ni ukuvuga ngo rero ubwuzuzanye ntabwo tureba ku bagore gusa iyo tuvuze ubwuzuzanye ni ukuvuga ko hari abantu babiri bari bwuzuzanye n'umugabo n'umugore n'umuhungu n'umukobwa kugira ngo bose bagendane mu iterambere ry'igihugu nkuko wari ubigarutseho rero profame ifite ibikorwa byinshi bitandukanye ariko uno munsi turi hano kugira ngo tugaragaze ibyagezweho ariko nanone tugaruka ku mbogamizi cyangwa se ku bikibangamiye abagore kugira ngo babashe kujya mu nzego zifata ibyemezo babashe kugira ijambo bitewe nuko umuco wacu wagiye basigaza inyuma bitewe nuko imyumvire y'abantu cyangwa se abagabo bamwe na bamwe n'abagore batarabasha kubyumva neza ko uburinganire ubwuzuzanye bishoboka murakoze cyane turaza kuhagera muraza kudufasha cyane kuko mwebwe mufite wa mugani wa rubongo ijoro ribaru wariraye mufite abo muganira nabo mufite imiryango mu by'ukuri iharanira ibyo byose uvuze turaza kubigarukaho ariko noneho dufite mu Rwanda umuryango noneho w'abagabo bo bavuze bati twebwe rwose ntabwo tuzaceceka nubwo bikorwa n'abagabo bagenzi bacu ntituzatuma bikomeza kugenda gutyo turi kumwe na Mico Patrick muturuka muri Rwamurek ni umuryango wenda muza kutubwiraho byinshi ariko kugira ngo namwe mutange umusanzu wanyu mu kubahiriza ihame ry'uburinganire ngira ngo nayivuze profame hari imiryango myinshi yagiye haguruka ari kubona itangiwe n'abagore barahaguruka aravuga ati ibi ntibishoboka wabonaga hari ikintu cy'icyuho cyo kuvuga ngo abagabo bo baravuga iki kuri ingingo niho mwahagurukiye mwebwe muzanamo iki ni hengera agaciro mwazanye muri urwo rugamba rwo guharanira kuvuga ngo umugore n'umugabo bagire uburenganzira bungana kandi bose bagire uruhare mu iterambere ry'igihugu murakoze cyane nk'uko mwatangiye mwivuga kuri inama igamije kuza konzitizi zibanga mu iterambere ry'umugore rwamureke rero umusanzu wayo ni ukurwanya izo nzitizi ku rwego mpuzamahanga byaje kugaragara ko zimwe mu nzitizi abagore bahura nazo ari imyitwarire y'abagabo babana nabo bavuga ngo iterambere ry'umugore umugore afite ubushobozi ashobora gutera imbere akagera kure nk'uko honorable yabivugaga ariko byose bigaterwa n'umugabo babana iyo umugabo atabigizemo uruhare ngo abigire ibye akenshi aba inzitizi kuri rya terambere ry'umugore rwamureke rero nizo nshingano zacu no gukangura abagabo guhindura imyumvire ku buryo abagabo
tugira uruhare mu kurwanya ihohoterwa rishingiye ku gitsina no guteza imbere hamwe ry'uburinganire. Turimwe na Kayigamba Jean-Claude mwebwe muturuka mu muryango Care International niwo mukoramo ariko turabizi ko imiryango y'impuzamahanga nayo uko tuzi imikorere y'imiryango tuvuge itandukanye itari ya leta kwisigaye ikora muri iyi minsi namwe muhitamo abantu bafite umushinga mwiza ibitekerezo byiza mugakorana mwebwe umusanzu wanyu ubuwuhe kugira ngo hoko munashingiye ku bunararibonye impuzamahanga ku muryango wanyu n'impuzamahanga none iri hame ry'uburinganire cyangwa se uburinganire n'iterambere bibe koko za nkingi zifata zikubaka iterambere ry'igihugu. Murakoze cyane kuba mwadutumiye muri iki kiganiro. Care International ni umuryango kuko mpuzamahanga ukorana n'abagore n'abakobwa bafite hagati y'imyaka 10 kugeza ku myaka 59 kugira ngo twimakaze ihame ry'uburinganire n'ubwuzuzanye turwanye ihohoterwa rishingiye ku gitsina kuko twemera yuko umuntu cyane cyane abagore n'abakobwa kugira ngo mu by'ukuri babe bisanzuye bagomba kurindwa ihohoterwa rishingiye ku gitsina bakagira uburenganzira kugira ngo bongere ubukungu bwabo kugira ngo babashe kugira ibyo bageraho nk'abagabo kandi mu by'ukuri bakaba bafite n'uburenganzira ku buzima bw'imyororokere umugore akaba yagira uruhare rwo kuvuga ati nabyara abana banaba najya mu by'ukuri gufata gahunda zo kuboneza urubyaro akagira ubwo burenganzira. Care rero nk'uko abandi babivuze ikorana n'imiryango nyarwanda cyane cyane muri iki gihe dukorana na profame twese hamwe ndetse na Rwamureke mu by'ukuri mu kwimakaza ihame ry'uburinganire uruhare rwacu mu by'ukuri rukara mu by'ukuri gufatanya nabo kugira ngo turebe imirongo migari migari imirongo minini minini ijyanye na za politike ndetse n'amahirwe ahari mu gihugu cyacu kugira ngo dufashe abagore dufashe abakobwa n'urubyiruko muri rusange babashe kugira uburenganzira ndetse babashe kugera kuri iryo hame ry'uburinganire n'ubwuzuzanye mu gihugu cyacu. Murakoze, reka tubanze turebe muri rusange aho tuvuye naho tugeze tuze kuganira ku bibazo anyirizina byibura tunavuga ngo tuvuye tugeze. Honorable, muri rusange ishusho y'u Rwanda igaragara mu ihame ry'uburinganire cyangwa se guteza imbere uburinganire n'ubwuzuzanye bw'abagabo n'abagore mu by'ukuri wabaye mu bihugu byinshi ibyo bamwe banafatiraho urugero n'icyo twavuga ko u Rwanda rugaragara rufite iheshusho mu ruhando mpuzamahanga ku bijyanye no guteza imbere uburinganire. Mu by'ukuri tugeze heza cyane iyo uri amategeko niba umuhungu warabyaye umuhungu n'umukobwa bose bagasa nk'aho bangana imbere y'amategeko ntabwo gusa nk'aho ubwo barangana niko bimeze rwose imbere y'amategeko ariko haraho ugera ugasanga biratandukanye umwe udafite ayo mategeko ariko ngaho nyarukira ungire Kinigi ungire Luganda hasanga ibintu byinshi bibabaje yaba hariho honyine nk'ibikize no mu Rwanda nka reka mpere Kinigi nakubitanye n'umusaza mu ngendo twagize umusaza ngo arufite abagore batanu umusaza atibuka izina ry'umugore we wa mbere arahindukira ati harya ryacyo no yitwa nde niba umunyarwanda washatse afite umuryango ageraho avuga ko bakiri hamwe atibuka izina rye hari ikibazo wanyarukira Rugano wabona umurongo w'abagore batemwe bagize bate n'abagabo babo bakibiruka inyuma muri polisi babafunguza dufite ingorane ariko hari ikindi nabonye hari n'abagabo twabonye basigaye batana bakava mu mago bakagenda ugasanga bakaba aribo bahukana se akaba aribo bahukana rero nabyo biriho rero hari ibyo tuvuga mu mategeko yego ariko hariho n'ibindi kuri uburenganzira bw'umugore mu rugo aho byose bishingira ku umugabo uyu munsi atari yamenye ubwiza bwo gufatanya n'umugore bakuzuzanya bagateza imbere urugo umunsi umugabo kandi ngira ngo ubwo nibyo wenda turi buganire na mugenzi wacu hano umunsi umugabo yamenye ubwiza n'inyungu abibonamo kugira ngo umugore we abone ubwo burenganzira tuzaba tugeze kure. Murakoze cyane Aline, nihe tuvuye nihe tugeze uyu munsi ku buryo wavuga uti byibura iyi niyo shusho dufite y'ubwo buringanire n'iterambere muri rusange hagati y'abagore n'abagabo? Murakoze cyane nk'uko honorable yabigarutseho dufite amategeko meza
dufite ubushake bwa politike buri hejuru aho bashishikariza abagore kujya mu nzego zitandukanye kugera ku rwego rumwe n'umugabo wo bashyiraho ingamba zibafasha kwitabira amashuri gukora imirimo itandukanye ariko imbogamizi zigihari hari ikibazo cy'imyumvire cyangwa se imigenzereze ishingiye ku muco urabizi kuva kera umuco nyarwanda hari uburyo wafataga umugore hari uburyo wigishaga umwana w'umukobwa cyane cyane n'ukuvuga ngo iyo bagushishikariza gukora ikintu nuko hari icyo ubutarageraho imbogamizi tugifite rero no munsi ni kijyanye n'imyumvire imyumvire iri hehe kuri babagabo bumva ko wa mugore wa kera bumva ko uko byahoze kera ari nako bigomba kuba ubwo nabagabo badafite imyumvire gusaba abagore bo bimeze bite no kuvuga ngo urebye kuko ari bo basigaje inyuma no kuvuga ngo iyo umuntu agutoje ikintu ushobora kuguma muri uwo murongo ariko nanone agarutse cyangwa se nawe washaka kubimwereka ko hari aho bigomba guhinduka ahubwo arine hari abantu bavuga yuko iyo umuntu atotejwe cyane cyaki mu burenganzira bw'igihe kirekire nawe hari igihe agera kumva ngo nuko bikwiye kuba nicyo navugaga ni ukuvuga ngo kubera yuko bumvishijwe ko bagomba kumenya inyuma hariya mu gikari inyuma y'amarido hari ahantu batabasha kugera kubera iki bagenzi banjye babigarutseho ni ukuvuga ngo niba wumva ko ugifite uburenganzira busumbye ubwa mugenzi wawe ukumva ko ari wowe uzamuhitiramo icyo akora igihe agikora igihe atagikora n'igihe agikora aho ngaho hari aho tuba tugifite n'imbogamizi tugifite ariko ibyo ntibyakugora kubisobanura mu gihe tuvuga ngo mu nteko ishinga amategeko ni 61% ku ijana muri guverinoma 50% ku ijana no mu turere bigeze muri 30% ku ijana 30% ku ijana urumva 70% ku ijana ibura se nyine iyo mibare mwebwe nta kibabwira muravuga muti ibibazo biracyahari kugarukaho iyo urebye mu nzego zo hejuru kandi nabwo hari ubushakashatsi bwagaragaje ko iriya ni imyanya itorerwa iyo ugiye mu myanya bahatanira cyangwa se imyanya iri competitive usanga noneho bigabanuka cyane kurenza ahandi hose ni ukuvuga ngo kubera ko babashishikarije bakumva ko hari ya myanya iteganyijwe ku bagore cyangwa se kuri bya byiciro byihariye usanga umubare uzamuka ariko twagera ahantu ya myanya ihatanirwa kubera iki ya myumvire iracyahari wabona umugore aje atari ko suri azabishobora ubu ngubu nge cyane cyane tugiye mu nzego z'abikorera aho usanga avuga ati sinamuha akazi ubu ngubu agiye kujya konsa agiye kubyara agiye n'ibindi byinshi no kumva yuko atazamubyaza umusaruro cyangwa se atazamuha umusaruro yari akeneye aho haracyari imbogamizi ariko cyane cyane za mbogamizi zishingiye he ku myumvire ku mico n'imigenzereze cyangwa se icyo twakwita negative social norms aho kumva ko umugore nta kintu agomba gukora azafatirwa ibyemezo n'umugabo umugabo azamubwira icyo gukora igihe agikorera n'igihe atagikorera wenda turaza kuhagaruka cyane Patrick hari abavuga yuko n'ubundi uburinganire umuntu adakwiye kubirebera cyane muri iyo myanya gusa abantu bajyamo ariko ishusho nziza ngo wayivana mu rugo ukanabihera ku mirimo ihakorerwa uruhare buri wese agira muri buri kintu cyose gifitiye igihugu akamaro aho mwebwe muhabona mute murakoze cyane twebwe uko tubibona n'iyo misumbanire n'ibindi byose ahantu hambere umuntu abitorezwa ni mu rugo naba bagabo batema abagore yavugaga naba bagore abagabo bataza abagore babo akenshi biterwa nuko yakuze mu rugo rwabo uko papa na mama bitwaraga uko bamutoje twe tukavuga tuti imihindukire y'imyumvire igomba guhera mu muryango no gukosora ibintu byose tukabihera mu gutoza abana bacu bahungu n'abana bakobwa umuco wo kubahana umuco indangagaciro zo kubona ko kubura umuntu atari igitangaza nibyo twavugaga Aline yavugaga imibare erega dusubiza amasinyo turebe dushobora kugira abagore mu nteko ari benshi tukabagira mu nzego ariko mu rugo bimeze bite ariko byibura ni byiza kuba tubafite naho hose twavuze birafasha cyane kuko ntiwabwira abakobwa abana b'abakobwa ngo bakangurire ko bafite ubushobozi n'ubumenyi kimwe n'abahungu bakibona imyanya yose irimo abagabo kuba abagore mu nzego zifata ibyemezo ni uburyo bufasha guhindura imyumvire y'abahungu n'abakobwa ku buryo bwihuse ariko nanone bikarushaho kudufasha mu gihe uko bari mu nzego hariye nuko ngo niba n'umugabo nirwa ku kazi minisitiri ari umugore ndamwubaha pe tugakorana neza ariko
wagera mu rugo wagera mu rugo bigahinduka ati cyarare nanjye rero ikibazo kiri gikomeye dushaka no kurwanya nacyo hari hari amategeko nkuko twayivuze hari politike nziza zifasha kumvisha abantu ko bose bareshya bagaha amahirwe n'abagore bakajya muri za nzego twari tuzi ko ari z'abagabo bakabikora neza pe bakajya mu bucuruzi bakabikora neza aya mategeko izo politike ni nziza zirafasha ariko hagomba kubaho ikintu cyo cyongeraho cyo guhindura imyumvire cyane cyane y'abagabo hari abagabo bagifite imyumvire aho kugengwa n'amategeko na politike bakagengwa n'imyitwarire mu bico imwe n'imwe n'abagore bityo uko mu rusya kuma n'ingasire nabyo tubivuge hari abagore bumva ko aribo bafite inshingano zo gutunga urugo bafite ubushobozi kuruta abagabo babo akumva ko wa mugabo atakimubereye atakiruwe nubwo ngo ni ya myumvire y'abana b'abahungu n'abana b'abakobwa batojwe mu ngo abana bakuze mu rugo umugabo n'umugore bose bafatanya nta nshingano y'umugore nta nshingano y'umugabo ubonetse ari ukora igiteganyijwe uwo mwanya iyo umugore agiye mu nzego zifatirwa mu byemezo aramufasha nakose kumufasha yumva ko bifite inyungu umuryango bose babyungukiramo ariko bifira cyane cyane tunabivuga badukurikira babyumve uburyo dutoza abana bacu uburyo dutoza abana bacu b'abahungu n'abana bacu b'abahungu b'abakobwa nibyo bizavamo abagore beza bari mu nzego zifatirwa ibyemezo kandi ari ababyeyi abagabo beza bari mu buyobozi bari gukoresha bashaka amafaranga ariko n'ababyeyi mu rugo batoza abana Jean Claude abantu benshi bakora imishinga bita le projet bancable imishinga imeze neza ubu ngubi ukoze hatarimo ibintu biri by'ingenzi nta gucamo neza ngira ngo urabizi sinzi format yanyu imishinga bidashyizemo aba uburinganire ntushyiremo ibidukikije nta mushinga wawe wakirwa neza ndagira ngo nkubaze musange imishinga abantu biga namwe nk'imiryango itari leta uko mukorana n'inzego mwebwe umusanzu wanyu ubuhe kugira ngo icyo cyuho ibyo bibazo bigihari noneho mu bishakira ibisubizo nkambwe ko mugera ku baturage mu buryo umwe cyangwa ubundi mwaba ari mwe bwanyu cyamunyuze mu miryango mukorana urakoze cyane mu byo kuri byivuze nibyo kuko iyo ukora umushinga ugomba kuba ufite ikigamije gukemura ikindi nkakeya twiyemeje mu byo kuri gukora ku ihame ry'uburinganire kugira ngo turiteze imbere hanyuma mu byo kuri nibyo usanga dukora buri munsi nibyo dukorana n'abandi usanga ibintu byitwa ihame ry'uburinganire tubigira ibya mbere kugira ngo iterambere twifuza kugeraho umugore aregire mu ruhare umukobwa aregire mu ruhare umugabo aregire mu ruhare n'umuhungu aregire mu ruhare abantu bose bazamukire rimwe mu by'ukuri rero nkabona ko uruhare rwacu ari ugufatanya n'imiryango nyarwanda kugira ngo nabo mu by'ukuri babyumve hari n'ikindi twongeyemo mu by'ukuri cyane cyane cyerekeranye na n'imiyoborere mu by'ukuri cyangwa participation uruhare rw'umugore mu bimukorerwa mu by'ukuri rero ubu ngubu nta nubwo tujya kureba ngo umuntu yicare avuge ngo arakora umushinga n'uyu ahubwo ujya kubaza b'abaturage kavuga utese mw'abagore mwe n'izihe mbogamizi mugifite kugira ngo mu by'ukuri zibe zakemuka ese mw'abagabo mwe ni uruhe ruhare rwanyu kugira ngo murusheho gufasha abagore n'abakobwa namwe mwumve iryo hame ry'uburinganire namwe muzamukire rimwe n'abagore banyu hari icyo ushaka kongeraho Patrick yaravuze ati turifuza ko abagabo mu by'ukuri bafasha abagore ndagira ngo ngire kuri nanjye nongeraho gufasha ni ikintu ushobora gukora ubishatse cyangwa utabishatse ni ukuvuga gufasha ni ikintu ushobora gukora uyu munsi ukabikora ejo ntubikore ariko ngiye numva mu by'ukuri dukwiye gukangurira abagabo ahubwo kugira ngo bakore inshingano zabo kuko urugo ntabwo ari urw'umugore gusa ngo umugabo arebere urugo si urw'umugabo gusa kugira ngo umugore arebere urugo si urw'abana gusa kugira ngo ababyeyi bari hariya bicaye urwo ni urwa bose kugira ngo buri wese azane umusanzu we akore inshingano ze ntiyumve ngo njye nakora kiriya iki sinagikora kuko bose iyo umwe akoze kiriya undi agakora kiriya nibwo rya terambere rizamuka ndetse n'uwari ufite inzitizi cyane cyane abagore bagira inzitizi cyane cyane mu by'ukuri kugira ngo babe bajya aho abandi bari bajye mu nteko z'abaturage bajye mu muganda bagiye muri koperative bajye mu kimina babone umwanya nabo bajyeyo kandi umugore mu by'ukuri nawe yitoze kuba umuyobozi wa koperative umuyobozi w'ishyirahamwe hari ibyo twagiye dukora ugasanga mu by'ukuri hari amatsinda twagiye dushyiraho atuma abagore bongera ubukungu ariko ugasanga iyo harimo abagore 25
iyo haje umugabo umwe cyangwa babiri bahita babayoboza ibiryo tsinda kukanye ugasanga umugore akagubira ati reka reka ati umugabo yaje hano bigomba guhinduka ya matsinda mwita bita makeyase eh bahita amatsinda tuyita amatsinda yo kuzigama tuyita amatsinda yo kuzigama no kugurizanya abandi bakayita intambwe ariko akenshi twarabibonye no mu giturage usanga wa mugore yaririmo iyo harimo abagabo babiri batatu niwe bagomba kuba abayobozi none se ukiraho abakora amatsinda y'abagore gusa bo bavuga iki kuko nge hari ukuntu mba numva ku rundi ruhande dukwiye kubira neza nta bantu bazabakora amatsinda ngewe numva ihame ry'uburinganire ujuga gukora ikintu cy'abagabo gusa n'ikindi cy'abagore gusa ubu bibona utaho ngaha mbona ko mu byukuri iyo ni imyumvire mu byukuri ya kera yo kuvuga ngo tugiye gushyiraho positive discrimination tuzamura abagore cyane bagira ahantu ariko usize inyuma abagore abagabo nako pardon ibyo rero nibyo twaje gusanga mu byukuri hariho ikibazo cyo kushobora kuzamura abagore ariko ugasanga abagabo basigaye inyuma nkabagira ko nongera na kandi kantu burya abagabo dushobora kuvuga ibintu tukabyemera imbere yenda y'amategeko imbere ya kamera ariko wagira abandi ugasanga barongurana akavuga ati ariko nabira biratubangamiye mu byukuri ibyo rero nibyo rwamureke kora mu byukuri we mushishikariza abagabo bahaguruke bakore inshingano zabo bafasha abagore babo mu iterambere kuko hari ikibazo mbona kizatuma ihame ry'uburinganire rigerwaho cyane ni igihe abagabo bazagira ikintu cyitwa acceptance kumva mu byukuri umugore ari umuyobozi w'umudugudu bakumva nawe ari umuyobozi bashobora kumutorakana bakamushyira hariya ariko acceptance ikabura kwemera bwa buyobozi bw'umugore no kwemera yuko iyo sangiye imirimo n'umugore ubugabo bwanjye butaba bwahungabanye ntabugiye nk'umugabo mba nahungabanye nta kiba cyamvuyeho mba nkiri wa mugabo nk'uwo nari nsanzwe ndi mba nkiri se w'abana mba nkiri umugabo ufite icyubahiro ahubwo ndushaho kugira icyubahiro n'agaciro iyo none se reka mbabaze neza mumbwire mwe muri nenda kugira ngo mvuge avuze ikintu cya acceptance kubyemera very fit iyo tuvuze ngo turi mirongo itandatu na kane ku ijana y'abagore mu Rwanda mu nteko ubu ni mirongo itandatu n'imwe hariho abavuga ngo se kuko buriya bakora ibintu biri bishyitse biwure bafite iyo mentalite ko baba bareba nk'abagore mbabwije ukuri wicaranye n'abariya bagore njya ngo umunsi bageze mu nteko uwo munsi ubugore barabureka ni abanyarwanda ariko umugore ntabwo ari ikibazo ngira ngo nta kibazo abo hanze uko babitwara abo bashaka kuzana gukerensa dufite abagore bashoboye muri byose kandi ni ukuvuga ngo mu nteko iyo muri abadepite icumi batandatu baba ari abagore ikiganiro kiba kimeze gute sinanabareba nk'abagore nta na rimwe mbareba nk'abantu twicaranye abadepite bashoboye ku cyo tuba tuganira icyo ari cyo cyose ntabwo bari nyegera hariya narababajije ariko mwa bagore mwa mirongo itandatu na kane ku ijana ntimwihe materineti y'ukwe y'umwaka ikiruhuko cyo kubyara ntabwo ariko babireba bareba isiyusi barareba inyungu z'igihugu barareba purayoritizi z'igihugu ntabwo bajya hariya ngo barebe isiyusi z'abagore rwose ndanabizi mbese honorable abantu ahantu uburinganire butumvikana n'ubwuzuzanye ni mu bantu tuvuga ngo ni mu cyaro ni abaturage cyangwa se n'abantu bize n'abafite imyanya y'ubuyobozi naho birahari njyewe ngira umutima woroshye cyane iyo bigeze ku mugore w'icyaro umugore wo mu cyaro andya buri munsi umugore wo mu cyaro n'ubyuka saa kumi na moya saa kumi akaza kuryama saa ngapi saa sita se no kuryama ni ukugwa agacuho arakora ibi arakora ibi arakora ibi nyamugabo ari mu bindi nababwira ndetse n'abadamu mwe iyo tubabwira ni mu mwanya wanyu nasasa hahata ariko sinateka nabwira umugabo ngo ateke reba umwana ajya koza umwana ajya kumwuhagira batarararararara batubigize bakudiha urumva iyo myumvire nareze umwana kuva umwana wanjye abana banjye bavuka nari impare nahinduye diapers narabameseye narabagaburiye nabakoreye byose ntibyambuje kubundi ariko umugore we abagore bayeza we
abagore nibo bazi babagore ubwa mbere kuruta n'abagabo aho ugomba kubisobanura kugira utagira n'ikibazo n'abana bari bose ugomba gusobanura abagore bamenye uburenganzira agaciro kawe bajya bavuga ngo muzehe yabagarije agaciro kireke bari bagafite n'ubu nibakagire nimake bisa naho uvuga uti abagore nabo nibagira ibintu banga bidakwiriye babyange nge si ndee umugabo uko yajya mu mutwe w'umugore ngo agire iyo dependence kumu iyo nawe babwiye utari kuzi yuko mufatanyije 50 kuri 50 ntukwiriye ku buryo ntukwiriye kugenda ngo ucuyuke kubera kubyuka izo saha ukaryama izo saha sitarato niyibereye hariya ugasanga ni nkaho n'umugabo amurekure kanzi nyaho gatoya ni nkaho amugiriye imbabazi si imbabazi n'uburenganzira umugore Nonese honorable scenario ihari cyangwa kuri guhari nuko bimeze nyine ndibaza ko abagore batanze nabo ibyiza ariko kuba bitahagera ubona biterwa n'iki Nimwe na rimwe hari ukutamenya biranababaje kutamenya ibikugenda ariko ugomba kuba uri sensible ku kibazo kihohotera abagore njye bareka mbikubwira nanyuze mu mateka menshi nabonye umugore utarafashwe kuri ndi Maria aho madame avuga turabizi ariko se ndaza nyererewe utekera abana urumva ukumva ntabwo ubu wowe urateka njyewe se n'abakozi banjye mbigisha guteka nta mukozi waje mbese ubwo ntabwo bakwita mumbabarire umugabo ukoze ibyo bakunda kumwe hari amazina bamuhimba rero abagabo ngo nariye iriya simbizi nari nanze kubivuga na data ku mudepite kiriho turacyafite abo bakozi bo mu rugo badutetesha biranababaje nta kuntu umukozi wo mu rugo yaba afite amasaha menshi n'umwana wawe kukurusha kumenya iby'umwana wawe ya nibyo kukurusha murakoze cyane ngira ngo Arine wenda turaza kubageraho ngira ngo ibinamwe byarabariye bituma mwicara mwandika imishinga ngira ngo uko mbyumva hari ibintu muri we mukora ngaha bigamije impinduka ubukangurambaga bameze ute wenda wabitubwiraho ukatubwira uko mubikora icyo muteganyije n'ibivumbikisho mufite kugira ngo muhageraho ngaha yego murakoze cyane ndashaka kugaruka ku cyo honorable yaravuze ati umugore niwe mwanzi w'umugore ariko nkuko twabigarutseho turimo kuganira cyangwa se turimo kwigisha abagabo guhindura imyumvire imigenzereze bishingiye ku muco wa muco wigishije wa mugabo ko afite ububasha bwose wa muco wigishije umugabo umugore ko agomba guca bugufi icyo yaravuze ngo umugore niwe mwanzi w'umugore ngira ngo na ururimi buryo turukoresha bishobora gutandukana ariko icyo yavuga nuko avuga ati nk'abagore nabo hari ibyo bakanga bakagira ndashaka kubigarukaho ku kijyanye cyane cyane n'ibintu twita imyumvire imico imigenzereze no kuvuga ngo ni ibintu bitanditse ahantu na hamwe ariko nanone usanga biri muri ya migenzereze nyine nese mu bukangurambaga mufite mwemwe umuntu utabikoze ari naho wenda honorable yaravuze usanga umugore avuga ati reka wikora iki ngiki kubera iki kubera bya bindi zangaruka zizamuzaho bazamwita ko yaroze umugabo we bazamwita ko ari inshinzi bazamwita ko murabizi imigani myinshi ipfo by'abagore ngo uvuze umugore ruvuga umugabo ahubwo icyo nshaka kubaza icyo navugaga aho ngaho ibyo byo mwana bisobanuye imigirire imigenzereze igomba guhinduka noneho mu bukangurambaga muzanye noneho mutubwira ibyo umuntu arimo yumva ngaha murimo mukora birimo bivuga tabagabo n'abaho hari agomba kugira byo byubatse bite murabona bizongera kahe gaciro ku bisanzwe bikorwa n'ibibazo bihari uyu munsi yego murakoze cyane icyo twazanyemo ni ukuvuga ngo njyewe ngiye nk'aha ngaha nkabivuga bakumva ko ari umugore uri kubivuga ari ibintu ari kuvuga bidashoboka ariko umugabo wamaze kubyumva nk'ubu nka honorable tuzamwifashisha ajye kubwira abandi bagabo ko gufatanya n'umugore imirimo yo mu rugo bitagabanya ububasha bwawe bitagabanya ubugabo bwawe guheka umwana wawe gukubura guteka gufatanya bidahindura icyo uri cyo mu by'ukuri ahubwo bibafasha gutera imbere muri kumwe yabivuze abagore hari ubushakashatsi bwagaragaje ko abagore bakora amasaha menshi kurenza abagabo birumvikana ko iyo ukora utaryama ngo uruhuke kandi iyo tuvuze uburinganire ubwuzuzanye ni ukuvuga ngo niba nzi ko nkeneye kuruhuka nk'umugabo za mbaraga zanshiranye
nzatekereze ko na mugenzi wanje nawe zamushiranye kuko twese turi abantu twiriwe ahantu hamwe muri situation zimwe twiriwe dukora imirimo wenda imwe cyangwa itandukanye ariko kumva kunaniwe icyo gihe rero babagabo bamaze kubyumva nibyo tukaba dukora aha twese twahere mu gitondo tugeze mu rugo giye ndebye televiziyo ugiye mu bindi ugiye kuruhuka hanyuma mugenzi wawe umugore wawe agiye guteka agiye kureba ko abana boze agiye kureba ko ibyumba byabo bitunganyije agiye kureba wowe uraho ariko se ari ne wabwira umbabare gato wabwira ute umuntu umva ati noneho wahoze uvuga ati ibyo leta yadukoreye gye sinza kuvuga umuntu ati baduteje abagore ati aho ati leta yaduteje abagore ujye byumva hanzanga wabwira ute umuntu ufite iyo myumvire kuvuga ko byaba ari ukumvikanisha nabo uburinganire kwigaranzura kw'abagore bakigaranzura abagabo n'abagore bavuga ati twigaranzuye abagabo nicyo turimo gukora ubu ngubu hari abagabo babyumvise ko atari ukwigaranzurwa ahubwo ari ugufatanya ndetse bifite naho byabakuye bikaba bifite naho bibagejeje iyo agiye atari ukuvuga ngo kuko abenshi arakubwira ngo rega iyo umugore adahari nateka ngo rega ngo arwaye ngo ntabwo abana banjye bakwicwa n'inzara ngo rega ngo yagize ikibazo nakora ibi hari abamaze kumva yuko utakora ibyo ngibyo kubera ko umugore wawe yagize ikibazo ahubwo biri mu nshingano zawe zo kugira ngo mufatanye nundabone umwanya wo kujya muri ubwo bukangurambaga se mufite murabukorera he mubikora mute bizagera he abantu muzanye kugeraho nibande ni ubukangurambaga turi gukorera mu turere dutanu two mu ntara y'amajyepfo Kamonyi Muhanga Ruhango Nyanza na Huye ni ubukangurambaga turi kwifashisha abagabo iyo umuntu uba muri icyo kintu cyangwa se nyiri icyo kintu abikubwira wumva ko atari amahamba wumva ko ari ibintu bishoboka turi gukorera muri utwo turere ni naho umushinga ukorera twifashishije abagabo bamaze guhindura imyumvire aho niho mwasanze abagabo babyumva cyane cyangwa batabyumva nikubera cyari umwanya niho umushinga usanzwe ukorera rero niho twagombaga gutangirira kuko ijya kurishihera ku rugo kandi ni naho abagore bari bagaragaje koko ko bagifite izo mbogamizi imirimo yo mu rugo ya myumvire ishingiye ku muco no kugira ngo noneho nabo bazamuke n'abandi bazabashe kuza kubigiraho kugira ngo dutatanye imbaraga duhere hariya na hariya turavuga ngo reka duhere aho ngaho turi kwifashisha rero abagabo bamaze kugira imyumvire iteye hejuru cyangwa se yigiye hejuru ho gato bumva ko gufatanya bumva ko gukora ya mirimo ntacyo biri bubahungabanyeho ahubwo ari ukugira ngo buzuzanye n'abagabo ubu turi gukoresha abagabo ijana bazagera ku bandi bagabo 800 ni ukuvuga ngo ubukangurambaga buzarangira ku itariki 10 z'ukwezi kwa 12 ba bagabo 800 tuzaba tubafite kuko bagenda bakora ubukangurambaga mu buryo butandukanye bakoresheje imikino bakoresheje amashusho bakoresheje kujya gusura zango cyangwa se ba bagabo bazi bafite iyo myumvire kuko bari baramaze gukora urutonde noneho kugira ngo babaganirize noneho nabo bahindura imyumvire bagende bajye guhindura bagenzi ariko yari umushinga abantu bose baraza kuko imishinga mufite utuntu muzana niba aragapira muri bubambike niba ari amazi mu bagore baje mu nama ariko umushinga wazarangira bya bintu byose bikagenda ntubibone mwebwe mufite icyizere ko ibyo bintu bizaramba urakoze cyane ari ayo mazi ntayo twabashyiriye niyo mipira n'abantu basanzwe ariko ntimuzabimeda niba bihariye abatuzana ni ibintu bisanzwe n'abagabo bamaze kwigishwa na Rwamureke bamaze kumva ko umugabo nyamugabo baranabyivugiye ati umugabo nyamugabo ni wa wundi udahohotera umugore we ni wa wundi uba intangarugero kuko niba umugabo uzarebe muco nyine niyo koze ikintu kindashyikirwa baravuga ati uri umugabo kandi nubwo waba uri umugore ni ukuvuga ngo rero iyo utangiye kujya guhohotera ubutakiri umugabo nyamugabo nibyo urakoze cyane Patrick I mean ya Patrick wahoze ushaka kugira icyo uvuga nabonaga hari nk'aho bakubise nk'umwotso ariko muri rusange wendo uraza no kuhagera utubwire nk'amwe nk'abagabo mu birimo mwabitangiye hari ikibazo cy'uko abantu bavuga ngo ni bya bindi bya Rwamureke ukumva hari abantu runaka bashinzwe kugira indangagaciro nziza za kigabo imyitwarire myiza ya kigabo hari abandi bitareba wenda muze no kutugereranyiriza niba hari ibigereranyo mufite by'ingo aho umugore n'umugabo koko babyumvise umwe yumva ko we na mugenzi we bakeneranye umwe yagira ibyo akora turebe impinduka ziba zihari niba n'ubushakashatsi bwakozwe mutubwire murakoze cyane icyo nashaka kuvuga nashaka kubwira abatwumva ko abagabo
nk'ibyo honorable yavugaga abagabo imyitwarire mibi y'abagabo bamwe n'abamwe bigaragara ntabwo ari uko abagabo ari abagome ntabwo abagabo baremanywe inyama runaka y'ubugome ahubwo erega abagabo nitwebwe ni nabyo nabyo nashaka kuvuga kuba honorable atanga ari urugero nawe warutanga n'undi yarutanga buri afite ishuri yaciyemo aho umuntu yakuriye ibyo yabonye nibyo n'umuntu wakuze sakubita nyina sekura ariko byari bimeze ise yarafite abagore batanu we nubwo ko yakuze yumva ko kuba umugabo ari uko bigomba ndetse aranabitozwa mba nageze n'uruhare mu kubatoza n'ababyeyi baba mama barimo ariko Patrick wenda umfashe gato numvise slogan ivuga ngo sinzatesha agaciro uwakansubije abagore bakunda kubivuga bavuga leta y'u Rwanda bavuga umuyobozi mukuru w'igihugu cyacu nyine ibyo ni ibibazo twarayibonye hashize igihe dukizaho amategeko mwahoze muyavuga dufite abayobozi bashaka rwose hatagira usigara inyuma mu iterambere ry'igihugu noneho aho ivisi mubona twafunga ni ihe aho bipfira ni ihe nk'amwe mu kora ubushakashatsi mugera kuri tere mukabireba ni ihe noneho twashyira imbaraga ukurikije byose byakozwe nibyo naringiye kugeraho urebye kuva 94 uko politike y'uburinganire twayinjiyemo usomye politike y'igihugu y'uburinganire yemejwe muri 2004 n'ahantu usanga umugabo imbaraga zari kugabanya ubusumbane ako kantu ndagacaho akarongo nta hantu ubona umugabo hose kwari kuvuga ngo abagore mu buzima abagore mu burezi bafite ibibazo mu nzego zifatirwa ibyemezo noneho hagashyirwaho ingamba muri make urakemura ikibazo ukagikemuza uburyo bumwe kandi hari ubundi birenganyije nibyo nshaka kuvuga kubera uburemere w'ikibazo cyari gihari abagore b'abafakazi badafite uko batunga abana batarigeze ubwo ngo nyuma ya jenoside abagore bisanze bagiye gufata inshingano zitwaga z'abagabo umugore yabagaho aba mu rugo umugabo ari ushinzwe byose umugabo arapfuye umugore yisanze niwe ugomba gutunga abana minerivare n'ibindi byose leta ishyizeho politiki zo gukangurira abagore kwinjira mu bikorwa by'iterambere kugira ngo umuryango ukomeze noneho nyuma yaho muri politiki y'uburinganire yo mu 2010 yaravuguruwe baravuga bati abagore ntabwo ari bukarwa kabonye nibyo koko babagore bafakazi babagore batabana n'abagabo birihuta ibigega by'abagore byagaragara ko babagore bishura neza bakanatera imbere ariko babagore bari kumwe n'abagabo ugasanga siko bimeze umugore wamuha amafaranga mu kigega cy'abagore umugabo ati banza ngurire agacupa akabanza akigura kugira ngo ajye gukora bya bikorwa by'iterambere politiki irahinduka noneho hazamo uruhare rw'umugabo ariko uko bigaragara ntabwo byashyizwe imbaraga cyane kuko urabivuze ibyo honorable ngira ngo barabize n'umuhamya njya mu nteko rimwe na rimwe iyo bameze ingengo y'imari hari ibintu byitwa GBS kwerekana ko uyu mushinga uko uzagirira akamaro abagore n'abagabo ngira ngo ibyo se ntibikora murakoze cyane iyo urebye GBS uko bayikora barayikora koko ariko ni gakeya bazagaragaza bati iki gikorwa kiza abagore bagaragaza icyo nakwita mu gifaransa participation y'abagore n'abagabo ariko ni ukuvuga ngo dufate nk'urugero urugero ruto ya VUP baravuga bati tuzaha akazi abagore nibashaka babe 60% n'abagabo 40% nibyo koko umubare w'abagore bakoreye amafaranga n'abagabo bakoreye amafaranga ariko ntabwo bigera mu kuvuga ngo ese yageze mu rugo yego iyo ageze mu rugo aba yandi ninde ufata ibyemezo ubutaka urebye ubutaka umubare munini w'abantu bafite ubutaka ni abagore kubera ko umubare munini w'abafakazi abagore bafite ubutaka umugabo n'umugore bashakanye bafite ubutaka ariko bwa butaka ninde butanga ingwate muri banki ninde ufatira icyemezo kiri gukorerweho nubwo ngo bagaragaza participation uruhare ariko kugira ngo basesengure bagere muri imikoreshereze y'ububasha hagati y'abashakanye mu rugo haracyari ikibazo mu bikorwa byinshi dukora harimo ikibazo ari naho dukorera cyane nibyo babazaga aho dukorana n'abashakanye mu bufatanye na Kea n'abandi baterankunga iyo ukoranye n'abashakanye niho ubonera ko byahotera abagabo bakora barikora batabizi bashaka kwishushanya kwisanisha n'icyo umuco aho yakuriye mu rugo yakuriyemo ibyo bamwitaga umugabo ariyo navuga ko abagabo barahinduka kandi bakabonamo inyungu nk'uko honorable yabivugaga naline yabivuze abagabo twakoranye kugira ngo bikunde ukorana wigisha umugabo n'umugore bari kumwe za mpinduka zikajya mu rugo bombi bari kumwe ariko iyo uganije umugore ari wenyine bizamugora ko